umuyobozi wa FDLR bikekwa ko yamaze kuraswa mu mirwano ikomeye cyane yabaye, ariko kandi hari andi makuru akomeye avuga yuko twirwaneho yamaze kugera ku cyicaro cy'amadrone ndetse aho akorerwa ni operation ikomeye cyane yabaye kuri uyu munsi. Ariko kandi amakuru menshi ari kuvuga yuko abacashiro baje gufasha FRDC bamaze kugera ku mbuga y'urugamba ndetse baje kurwana na M23 batumizwe na Tshisekedi. Aba baje gufasha iki, mbese baturutse hehe? Tubekaze muri aya makuru. Nge nitwa Jabo Marashidi kumwe na Nikora umeze neza? Yego meze neza rwose, meze neza kabisa. Nagira ngo tujye muri aya makuru agezweho muri uyu mwanya turi kuvugana, ariko ndagira ngo uze kumfasha duhere kuri uyu mugabo uyobora FDLR. Uyu yarashwe nande, byagenze bite kugira ngo uyu mugabo araswe? Urakoze cyane. Uyu mugabo kugira ngo tumuvuge nuko tugiye guhera intambara, tugiye kwinjira mu mirwano yabereye ahantu bita Warekare ku munsi w'ejo. Uyu mugabo akaba ariho bikekwa ko ashobora kuba yarasiwe. Ntabwo tuvuga ko yapfuye, ariko amakuru nuko yarashwe. Yego, nuko yarashwe. Uyu mugabo akaba yitwa Rumuri Victor Byiringiro. Yego, uyu mugabo akaba ari we umuyobozi wa FDLR mu rwego rwa gisivili. Yego, mu rwego rwa gisirikare hakaba hari uwo bita Ntawunguka Pacifique uzwi ku izina rya Omega. Yego, noneho hano mu gihe haberaga imirwano muri Warekare, ikaba yaberaga ahantu bita Rutangazo. Hano Rutangazo hari yasanzwe hari ingabo za FDLR, yego, za FRDC nyinshi cyane, ariko by'umwihariko hakaba hari ibirindiro bikomeye cyane bya FDLR. Yego, ibi birindiro akaba ari nayo mpamvu bari babimazemo igihe kirekire cyane baba hano muri tuno duce. Yego, hano muri kano gace ka Rutangazo nimo mbabwira abazi muri turiya duce, aha ni hirya y'ahantu bita Ibibwe. Ni hirya y'ahantu bita Ibibwe. Aha ngaha bakaba bari bahamaze igihe kirekire bari muri ya position ya gisirikare. Yego, nuvuga ngo hari FDLR nyinshi cyane. Urabona muri iyi minsi bamaze igihe kirekire bagenda bagaba ibitero kuri M23 nibyo muri turiya duce twa Masisi. Wumvisha abavugizi ba Masisi nako ba M23 bavuga bati tugiye gukurikirana ibitero aho biva ariho hose, tugiye kubihasanga, tuzajya dusanga ibitero aho birimo kuva. Ku munsi w'ejo ngo bagabwe ibitero n'ejo bundi cyangwa se ku cyumweru no kuwa mbere bahise bavuga ati tugomba gusubiza ibitero aho birimo biva. Yego, ingabo za M23 bahise bafata gahunda berekeza he, bahita berekeza muri kariya gace ka Warekare. Bakigeramo batangira kurwana. Ingabo za FDLR zirabatega zirabarasa. Zarabarashe basa n'abaguye mu gaco, ngo mu gaco, ariko barabarasa bararwana, birirwa barwana kugeza mu masaha y'igicamunsi. Bageze amasaha y'igicamunsi ingabo za FDLR Wazalendo bahise baguruka bava muri ako gace barahunga. Bahise bahunga kubera kuneshwa. Iyi Rutangazo babagize gute? Bayivuyemo, barayitaye, isigarana n'ingabo za M23. Bivuga ko uyu mugabo Byiringiro nubwo yari umusirikare ariko akaba uyobora urwego rwa gisivile. Yego, uyu nguyu akaba yari afite ipeti rya Lieutenant ya General Major. Ariko uyu mugabo bivugwa ko ari wari urimo gupanga iki urugamba, dore ko bari barangije kumukura mu birindiro bye ashaka kudahunga ngo akomeze iriya shamba rya Warekare. Ariko bamurashe ahita avamo mu birindiro bye, ahita akomeza yinjira muri ya shamba rya Warekare. Bivuga ko yasanze mu mugabo bita Omega, we akaba arimo aba muri iriya shamba. We ntajya akunda kuba ahantu ku misozi, ntabwo yigaragaza. Omega arashobora kumara n'umwaka utaramubona. Arabizi ko ahirwa nawe, arabizi ko ahirwa isaha n'isaha ashobora kugira gute, ashobora kwicwa cyangwa se akaraswa. Niyo mpamvu ahora yihishahisha umugabo bita Omega. Noneho ni nayo mpamvu uyu mugabo bita Byiringiro Rumuri yahise avuga ati nta bundi buryo duhunge tuvanga. Ingabo za M23 zagize gute, zatuziye, bagiye kuturasa batumarira hano muri kano gace. Yahise avana ingabo za FDLR baragenda, yazikuyemo rwose. Bango M23 yahageze, yahafashe itarwanye bikomeye. Yarwanye
barwanya umunsi kandi naguye ngo bahereye mu gitondo bageze mu masaha y'igicamunsi. Igicamunsi urumva ni nko mu masaha ya saa 9 saa 10 gutya. Umunsi urimo ushaka nyine kurangira. Ni igicamunsi, iyo wavuze igicamunsi ni igice cy'umunsi. Umunsi wenda kurangira. Umunsi wenda kurangira niko biba bimeze. Noneho hariya nibo batangiye kugira gute guhangana nyaho. Barakubitana, barahangana, haza kugaragara ko muri turiya duce byanga byakunda aba FDLR bari bamaze gucika intege. Dore ko hari hamanutse abasirikare ba M23 bafite imbaraga nyinshi cyane, kandi barangije guhabwa briefing na General Makenga. Arababwira ati byanga byakunda mu gihe mutakwigarura kare agace kawarekare hagakomeza kubiriya position ya FDLR, akaba ari nayo ikomeza kutugaba ibitero mu duce tuba turimo. Ati byanga byakunda ibibazo birimo birakomeza kwiyongera mu ngabo za M23 ko badusa n'abari gutsindwa, turasanga bari gutsindwa. Nibwo noneho bahise bagenda binjiramo, noneho basa nkaho binjiyemo ari ibyihebe, atari ukuvuga ngo barareka kugira gute, barakomeza bicare bareke guhangana. Bahise binjira batangira guhangana direct, barabakubita kugeza barangije kubakura muri tuno duce. Ndetse abaturage bahise bagaragara batangira kuza kwakira ingabo za M23. Dore hano bita ibibwe, ni ahantu hari amafamu menshi cyane, hari amafamu menshi abagabo bahororera, abo bita bantwari bororera muri turiya duce, n'abandi baturage benshi bahise batangira kuzamura amata baza kwakira ingabo za M23. Nko kubashimira ati mwakoze akazi k'abagabo cyane, turi rwose mwakoze akazi k'abagabo. Ati ndara hano twari tugaramiwe na FDLR na FARDC, twari tuzi kwiza inka zacu isa n'isaha bashobora kuzazitwara. Urumva ni ibintu byabaye kubashimira, ni ikintu gikora gikomeye cyane, ni ikintu cyo gikomeye cyane. Ariko bahise bakomeza bataka utundi duce, bahise bataka uduce bita ngo ni mutavugwa, bahise bakataka kano gace, ndetse bataka n'akandi gace bita Mulenge. Utu duce twose bahise bahise dufatwa nako twafashwe tuno duce twose. Hanyuma se operasiyo y'uburyo kitwirwaneho yageze ku bubiko bwa drone iyo yakozwe ite? Urakoze cyane. Nyemerera reka tubanze tuvuge kubera twahereye hariya muri turiya duce twa Kivu y'Amajyaruguru, tuze twinjiremo hariya nyuma. Nta gahoro. Reka tuvuge hariya muri Masisi. Hariya muri Masisi naho imirwano irakomeje kugeza ubu ngubu. Irimo irabera mu duce twinshi dutandukanye, ariko by'umwihariko muri iki gitondo harimo harabera icyo bita imirwano irimo ibera ahantu bita Gasenyi. Gasenyi harimo harabera imirwano ikomeye cyane. Indi mirwano ikabera ahantu bita Luki. Hakaba indi mirwano yerekera iri ahantu bita Kawere. Aha hose iyi mirwano irimo ibera ikaba ari muri groupement ya Osobanyungu. Aha ngaha akaba ari imirwano irimo ibera hariya muri turiya duce twa Masisi. Kubera ko iyi mirwano irimo ibera muri tuno duce irimo irashaka gusatira Rubaya. Rubaya niyo barimo bashaka kugira ngo babashe gusatira, kandi gusatira Rubaya baba bashaka kugira ngo babanze binjire muri Ngungu. Nibarangiza kwinjira muri Ngungu babone gutambuka noneho basatire Rubaya. Ingabo za M23 nabo bakavuga bati ntabwo tugomba kubemera ko murenga ico bita Rubaya, tugomba kuba bakubitira, twarangiza kuba bakubitira mugasubira inyuma. Ari nayo mpamvu tuno duce twinshi utwo bari barangije gufata ingabo za M23 zarangije kutubakuramo. Hariya muri Masisi, ari Nyakigano barayigaruriye, ari Gasake barayigaruriye, ari tukano gace ka Gasenyi karimo kaberamo imirwano ku munsi w'ejo, ari Ruki nayo yaberaga imirwano ku munsi w'ejo, ari Kawene n'uyu munsi mu gitondo habyutse haberamo imirwano. Hano hose harimo habera imirwano. Ni uburyo bwo kugira ngo barebe uburyo bakwagura ibirindiro bagatangira noneho kwegera kiriya kinombe cy'iki cya Rubaya. Niyo gahunda intego ni ukugera ku kirombe cy'amabuye y'agaciro. Rubaya niyo tendance yabo, nta yindi tendance bafite. Bari kwishakira inzira ihagera. Barimo kwishakira inzira igera hariya muri Rubaya. Nta yandi mahitamo bafite. Ni ukuvuga ngo Rubaya niyo bagomba kugira gute. Nagira ngo na gahunda kugira ngo bafite ibice byinshi bayoboye babigenzura. Oya. N'ibindi bice. Bivuze ngo bageze ku mabuye y'agaciro Rubaya bashatse barekera aho ngaho. Bageze hariya ku mabuye y'agaciro Rubaya. Ntabwo barekera aho ngaho. Bagomba kwagura. Buryo ushaka gushira uburinzi ku mudugudu. Uburinzi bwabo bushira imbere. Nuvuga ngo bageze hariya Rubaya bahita batambuka bakaja gukavaringa mu tundi duce dutandukanye. Hakikije ibyo bice kugira ngo ingabo za M23 zitabasha kongera kubagabaho ibitero ngo zibakure muri kariya gace ka Rubaya. Birumvikana cyane. Aho ngaho ni muri Masisi. Akaba ariko bimeze hariya muri turiya duce twa Masisi. Tukiri muri Masisi. Masisi muri aya masaha hamaze kugera abacancuro. Abacancuro bazi gufasha 80. Abacancuro 80. Abacancuro 80 b'Ababirigi. Baje gufasha ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Baje kubafasha bashaka ngo barebe uburyo babafasha bigarurira ibice byinshi bitandukanye. Bano bacancuro bahageze uyu munsi. Bazanye na Tshisekedi.
tageti bazanye ni iyihe muri rusange bano bacashuro? Ni iki twabitegaho dukurikije icyo basinye na Tshisekedi cyangwa se icyo bazamufasha, kuko hakunze kuza benshi ntibagere ku ntsinzi cyangwa se ku ntego zabo, ababo bazanye intego ki? bariya intego yabo bazanye buriya nta yindi ntego yabazanye. Bariya bajya baza tukagira ngo ni abantu baje kurindira nk'abaturage umutekano. Bariya baje kurimbura abaturage b'abakongomani. Bariya nibo bakoresha hariya amadrone arasa abaturage. Hariya amadrone tubona arimo arasa hariya za Masisi. Yego. Ni bariya bacanshuro bayakoresha. Hariya twabonye yarashe abaturage hariya za Rubaye. Nibo bayakoresha. Hariya twabonye hariya za Warekare. Hariya twabonye hariya za Rubero. Ni bariya barimo bayohereza. Bariya baje FARDC ntabwo izi kuyakoresha. FARDC irabizi. Ariko cyane bemera bariya abazungu ko aribo bafite ubunararibonye kubarusha. Baravuga ati mwebwe mufite uruhu rwera murabizi cyane. Niyo ubwo baje kurimbura abaturage apana kuza gufasha FARDC gutsinda urugamba. Ntabwo watsinda urugamba rega, ntabwo watsinda urugamba urimo wica abaturage. Watsinda urugamba gute urimo wica umuturage? Biragoye cyane, ntabwo wapfa gutsinda urugamba urimo wica umuturage. Buriya kugira ngo utsinde urugamba nuko umuturage ugomba kubanza kumwiyumvamo, nuko n'umuturage akwiyumvamo akumva intego zawe akagushigikira. Ariko mu gihe umuturage atagushigikiye niba byanga byakundura uratsinda. Ariko kuki Tshisekedi akunda kuzana abacashuro kenshi na kenshi kandi bigaragara ko abo yazanye imbere batamuhaye umusaruro, kuki akomeza kubigenderaho cyane? Ni ukubera kuyoborwa na biriya bihugu by'abazungu. Urabona nk'Ububirigi wagira ngo nibwo bwabyaye se wa Tshisekedi. Tshisekedi ntacu Ububirigi bwamutegeka ngo bareke kugira gute, bareke kubikora. Ameze nk'umwana wabo. Kandi n'Ababirigi buriya Tshisekedi afite nationalite yabo. Ni Umubirigi. Akongera akaba Umukongomani. Sibyo? Kandi bo kuvuga ngo bohereza abacancuro b'Ababirigi. Ababirigi bo ntibashaka ko ziriya ntambara zirangira. Yibo barasijyana amakontra. Mu gihe cyose intambara zikiri kuba akazi kabo kaba gakomeje. Niko kaba gakomeje. Ariko mu gihe intambara zihagaze akazi kabo kagize gute? Karahagaze. Niba akazi kabo gahagaze ubu wakwishimira ko akazi kawe kahagarara. Oya ntabwo wabyita. Wareka umuturage akobwa agakomeza agapfa. Ariko warangiza wowe akazi kawe kagakomeza. Yego. Cyane ko ntibanarwana cyane, bo icyo bakora ni ugushaka gusahura, guhembwa amafaranga bataruhiye. Nta bintu byinshi by'imvune yo. Oya n'abapfa ni bakeya. N'abapfa ni bake uretse abasatirwa n'ingabo za M23 barangije kumenya aho baherereye. Abo ngabo barabasatira bakabarasa bakabasha kubivugana. Ariko noneho mu gihe bariya baribona bariya bose bariya Ababirigi bariya bande bariya bose uburi kubona bariya bose kubabona bariya bose ntawuza ari ukuvuga ngo waje kureba ngo Kongo ngo nta nubwo benshi bajya ku rugamba ngo afate imbunda ajye guhangana na M23. Oya, arashobora kuba barimo barwanira nk'ariya tuvuga kuri stade Amahoro. Ari nkaho barimo barwanira Umubirigi niba ari nka hafi ugasanga ari nka za Gakenge. Yego. Arihe Gakenge ariho hari neza Gakenge ari urumva arimo ari kuri drone gusa zikaza zikarasa hari. Yego. Niko biba bimeze. Ariko ngo nabaza bagatanga amahugurwa ku basirikare ba FARDC bagabaha nyine ya kurwana ku rugamba, uburyo ki izi ntwaro zikoreshwa nk'indege n'ibindi bitandukanye. Imyitozo nayo barayitanga. Ababirigi ya myitozo barayitanga. Sinabo gusa n'Abafaransa barayitanga barahari. Bano bacashiro hari benshi bazanywa no gutanga imyitozo cyane rwose abadukurikiye ntiyumve ko bano Babirigi tubona Abanyarumaniya twarababonye bafatirwa hariya za muri Goma n'abandi benshi batandukanye. Bariya bose tubona ntabwo objectif yabo barimo. Yego. Buri bantu baba bafite itsinda ry'abantu batatu, abashinzwe kwigisha kurashisha drone, abashinzwe amatraining, abashinzwe kwigisha abasirikare uburyo bashobora kwinjira mu rugamba bagahangana bakabasha kurutsinda. Abangaba se bazanye n'intwaro twavuga ko zizabafasha kugera ku ntego zabo cyangwa baje gusa bazisanga aho ngaho? Baya nta ndwaro bazana. Iyo bakuzanye uri umucancuro nta n'igikoresho uzana, ni wowe gusa baba barekrise gusa bakubwira aho ujya kubigura kandi ubigura mu gihugu cyabo. Icyambere ugiye kubahemba, icya kabiri ugiye kugura n'ibikoresho byabo. N'amafaranga ukoresha yabo baguhaye. N'amafaranga ukoresha yabo bagize gute? None niko babitereye bariya niko babitereye bariya kuba bageze hariya. Ntabwo tuzi ko hari ikintu bashobora guhindura hariya muri kariya gace ka Masisi. Gusa icyo bitegura nuko hariya muri Masisi hagiye kuba urugamba rukomeye cyane. Birumvikana cyane. Hanyuma iyo operation y'ukuntu twirwa niho yageze kuri zira drone ho yo yagenze ite nyakubahwa? Urakoze cyane, reka tubabwire iyo operation uko byagenze hariya mu misozi miremire Minembwe. Tumaze igihe kirekire tubabwira amakuru tukababwira ko hariya muri Minembwe drone zirimo zigenda zirasa mu duce dutandukanye. Abarimo barasa mu baturage
bakarasa mu bana, bakarasa mu bagore, bakarasa mu duce twinshi dutandukanye. Wagiye ubona barashe inka, wagiye ubona barashe ihene, wagiye ubona barashe intama, inkoko, iki igihumeka icyo ari cyo cyose. Kandi biriya barangiza kubirasa biriya ntago biribwa. Ariko kwica biriya binyabuzima amatungo y'abantu ubundi bisobanuye iki? Ni jenoside nyine barimo bakorera abanyamurenge. Kuko si umuntu ngo arapfa yarakubangamiye itungo ryigendera bisanzwe. Ni itungo ryigendera gusa. Ngo kuvuga ngo wamagana abanyarwanda ngo ukubise imbwa bashaka shebuja. Yego. Bariya ni ukuvuga ngo iriya ni zimwe mu ngingo zigize abantu barimo bakorerwa jenoside. Ni ukuvuga ngo abanyamurenge iriya ni imwe mu ngingo za jenoside barimo bakorera. Icya mbere urabanza ugakuraho umuntu ukamukuraho utwe twose, ukaturangiza, ukamwereka nk'aho atagisigaye, n'uzasigara azazira inzara, azazire iki inzara, uzarokoka azazira iki, azazira inzara. Noneho baravuga ngo reka tubanze tubafate twice n'ibintu byabo n'imitungo yabo bagize gute bafite. Babonye ziriya nka ntiziribwa, ntabwo ziribwa. Inka yaribwa se bayiteye fragment, ntibibaho. Ziriya fragment si ubumara. Ubumara buriya iriya nka yo bayiteye nka grenade cyangwa se kiriya gisasu iyo kifasha ibyo mu nda byose bihita bibora mu masegonda kubera ubumara bw'iki bw'isasu. Ziriya ntiziribwa, barazifata gusa bakagenda bagacukura, barangiza gucukura bagashingura. Hatari kabisa. Noneho nyuma yuko ziriya drone bahise bavuga ati reka tushakishe uburyo se ziriya drone zirimo zirava hagana hehe. Ziri turaso bya buri kanya bimeze bite? Ba 23 nayo ifitemo abantu bazi drone cyane no gukurikira, bakareba drone ukuntu ziza zishoreranye, ari nk'esheshatu, ari nka zirindwi, ari nk'umunani, ari 9, ari 10, izo zose zikaza zigira gute zishoreranye. Noneho zarangiza kubageraho bagahita batangira kuvuga bati izi drone zirimo kuva he? Bamwe zivuye Kalemi, abandi zivuye mu Burundi, abandi zivuye mu tundi duce dutandukanye. Ariko bagiye kureba, barabyitegereza, baragenzura neza, bajya gusanga ziriya drone ziri muri turiya duce twa za Minembwe, ariho zihagurukira, barazizanye bajya baziteranyiriza hariya, barangiza kuziteranyiriza hariya bakazohereza muri turiya duce twa Minembwe. Ubwo bakoresheje ubutasi bwabo bamenya ko baba mu Minembwe. Yego. Nibwo bahise bazamuka ku munsi w'ejo bahabwa uburenganzira na General de Brigade Charles Matama. Aravuga ati nimuzamuke mwese, mugende byanga byakunda, mwinjire muri turiya duce twa za Gakenge, mumenye ahantu ziriya drone zihagurukira. Barazamuka, baraza neza barinjira hariya muri Gakenge ahantu bita kuri Sinayi, barambuka bakomeza ahantu bita kuri Karongi. Aho ngaho bamaze kuhagera batangiye kubona drone ukuntu zigenda zihaguruka, barakurikira. Barangije gukurikira bati ziriya drone byanga byakunda ziri muri kariya gace. Nibwo bahise bohereza abasirikare bari 20 bafite n'indeba kuri, mugende mujye hariya ndora aho bajya bavoma amazi naho muhatega ambusha kabisa. Bahise bagenda bahatega ambusha. Bamaze kuhatega ambusha haje abasirikare bagera nko ku 10 baje kuvoma amazi. Vuga ati abasirikare ni benshi, turashobora kwirirwa turwana, dutegereze igihe hazira bakeya, ni hazira bakeya tubone kugira gute tubone kurwana. Dore bavomaga mu ishyamba, barategereza haza bane bonyine. Bamaze kuza bane nibwo bahise bicara, barabarasa. Bamaze kubarasa bafatamo bamaze gufatamo wapfuye umwe oya pana kuvuga ngo wapfuye, baramufata wasigaye. Icyo cyari gitumye bajya kubategera hari, bashakaga kumufata ngo abaha amakuru. Nibyo aho drone zihagurutse, nibyo bashakaga. Noneho baramufata, barangije kumufata n'imbunda ye nabo bandi bari bishaho ngaho, bahise babasiga aho ngaho, babakoraho imbunda, bahita bakomeza barigendera. Baramujyana, baramubaza ati se izi mbunda ziba zirahagana he? Ati ndore hano kuri Karongi hariya hejuru hariya. Ati hariya niho neza hariya niho zihagurukira. Urahazi neza? Ati ndahazi. Wahatugeza? Ati bahise bamuha abasirikare bane, mufungira mu batwirwaneho, baramushorera, aragenda arahabereka, barahabona, arangije barongera baramugaruka bamusubiza mu kigo cya twirwaneho. Bahita bitegura, barazamuka, barahageze gusa basanga hari amadrone arunze menshi cyane, basanga urabona ahantu drone zihagurukira cyangwa byakunda haba hari ikibuga cyazo n'uburyo zigenda zitara, baba bafite ikoranabuhanga riremereye cyane hariya. Barahageze basanga naho ngaho niho bibera, ni mu ishyamba hagati, zirahaguruka gutya gusa yatumbagira, ugahita wibwira ko drone itahagurukiye hariya.
bagahita bibwira ko ihagurutse iva za Fizi se cyangwa se ivuye za Karemi. Ni nayo mpamvu bavuga ngo ivuye Karemi, nuko yatungukaga mu nzira mu y'ikirere kiva hariya muri turiya duce twa za Karemi. babaga basa n'abayobeje uburari. Yego, nibwo bahise begera hariya barazirasa, batangira kurasa izo drone, babarashe, bamwe barapfa, abandi barakomereka, abandi barahunga, abo bose bakomeretse. Icyo kigo bahita bakirasa, ingabo za Twirwaneho na M23 bahita binjira, batangira kwiba iki, batangira gupiya inka. Nako amadrone yararimo, hari amadrone yararimo, hari n'inka zari zirimo aho ngaho zashimuswe bari barazanye, bivuga ko ari inka bari barazanye zo kugira gute, zo kuba bahagira kugira ngo bajye bakomeza bagire gute, baryeho n'imbaraga. zari inka, navuze ngo zari nkenye, zari zirimo hariya. barangiza bahita bazana ayo madrone yose n'ibikoresho byari biri aho ngaho, barabijyana babyerekezanya muri Minembwe. Abantu bakurikiye umugabo bita Rugabo nimugoroba bamubonye arimo atemberana na drone mu ntoki, yarayifashe gutya mu ntoki Rugabo, yerekana ko rwose bageze ku ntego zabo. ati twarangije kuyifata, hari izindi drone zaturasaga ndore ngizi, ati gusa niziturasa ku munsi w'ejo zizajya ziturasa zivuye kure, ariko nta zizaturasa zivuye hafi. None se ndi kwibaza, ikino kigo bakirashe gusa ntabwo bahise bagishimuta ngo bagifate burundu? Bakirashe bakuramo ibikoresho byose byari birimo, barangije bahita bimanukira basubira muri mapozisiyo yabo. Ese kuriya kuntu bakinjiyemo bajyanye n'uriya musirikare agiye kubereka uko drone zikora, kukinjiramo byabaye akazi koroshye? Ntabwo bakinjiyemo, yaraberetse gusa, yabatungiye agatoki arababwira ati ndore ngaho hariya, kandi nabo barahabona ko ariho. kandi nabo ukuntu bari bagiye bambaye, bose bari bagiye bambaye uniform ya FARDC. bajijisha, bari bambaye uniform ya FARDC, bari bambaye ingofero ya FARDC, bari bambaye urukweto rwa FARDC. Yego, buryo utabakeka. Ndi wabakeka rwose, na uniform zabo zari ziriho darapo ya FARDC. Yego, aha birumvikana cyane. Niko reka dusoze noneho, niba nta kindi cyihutirwa twageza ku Banyarwanda. Murakoze cyane. Ndagushimira ko abanye natwe muri aya makuru yaduteguriye, nshimye n'abantu bose babanye natwe muri aya makuru badukurikiye geno hatandukanye. Nitwa Adjab Marashina, ari kumwe na Nikora, mwese Imana ibarinde. Imboni TV, imboni ya rubanda.